Shalom shalom, ndabasubije mu izina rya Yesu, Imana yo mu ijuru umugisha. Ndabakiriye ikaze na karibu kuri Dufite Imana TV. Kandi ndabakunda mu izina rya Yesu. Bashimiye uburyo mudukurikirana, mudushyigikira, kandi nukuri ni by'agaciro. Imana yo mu ijuru umugisha, kandi Imana yo mu ijuru ahantu mukura Imana igiye hasubiza mu izina rya Yesu, kubwo kudushyigikira kugira ngo ijambo ry'Imana rikomeze ryamamare, rikomeze rikwire ku isi hose. Turabashimiye aho muherereye hose, turabakunda mu izina rya Yesu, kandi Imana ibakomereza amaboko mu izina rya Yesu. Reka tugane ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Zekariya ibice 4, turasoma no ku murongo wa 6. Arasubiza ati, ijambo ry'Uwiteka reka duhereye si kubw'amaboko kandi si kubw'imbaraga, ahubwo ni kubw'umwuka wanjye, ni Uwiteka Nyiringabo avuga. Wa musozi we munini, wa musozi we munini we, wiyita iki imbere ya Zerubabeli? Uzaba ikibaya. Amen. Haleluya. Mesashimwe. Ijambo ry'Imana ni inkomezi mu buzima bwacu. Imana ibwira Zerubabeli, Imana ituma kuri Zekariya iramubwira ngo genda umbwirire umugaragu wanjye, umubwire ko ibintu bigiye guhinduka. Amen. Reka nkubwire, ibintu bigiye guhinduka kubw'imbaraga z'Imana. Hari ibintu bigiye guhinduka. Yesu ashimwe. Uyu Zerubabeli yari umukozi w'Imana, uyu Zerubabeli yari umwana w'Imana, ariko mu buzima bwe yari afite igishakwe. Nawe hari igishakwe ufite mu buzima bwawe, hari ikintu kigukomereye mu buzima bwawe. Amen. Haleluya. Hari ikintu umaranye igihe kinini mu buzima bwawe, ariko Imana ituma kuri Zekariya ngo ati, yewe Zekariya we, genda umbwirire umugaragu wanjye Zerubabeli, umubwire ko hari ibintu bigiye guhinduka mu buzima bwe. Imana ihimbaza. Haleluya. Reka nkubwire, Imana irambwiye ngo hari ibintu bigiye guhinduka mu buzima bwawe. Hari imbaraga z'Imana zije ku buzima bwawe. Ndahanura ubuzima bwawe bubwira ngo kuko ijambo ry'Imana riri muri njyewe, Imana hari ibintu bigiye guhindura mu buzima bwawe. Yesu ashimwe. Ndahanura imibereho yawe, ndahanurira akazi kawe, hari ibintu bigiye guhinduka imbere yawe. Yesu ashimwe. Ijambo ry'Imana tubwira ngo yewe wa musozi wiyita iki? Vuga ngo yewe wa musozi we wiyita iki imbere yawe? Bivuge. Vuga ngo yewe wa musozi we, yewe wa magambo we, yewe wa bukene we, yewe birahari bivuge. Ibyo byose imbere yawe ntacyo bivuze. Hari Imana. Haleluya. Hari Imana. Imana ibwira Zerubabeli ngo uyu musozi ntabwo uzongera kubona imbere yawe. Reka nkubwire, uyu musozi w'amagambo, uyu musozi w'ubukene ntabwo uzongera kubona mu buzima bwawe. Imana irabihinduye. Imana ibwira Zerubabeli ngo wa musozi wiyita iki imbere y'umugaragu wanjye Zerubabeli, ngo uzahinduka ikibaya. Hari ibintu bigiye guhinduka ikibaya, hari ibintu bigiye gukurwaho, hari ibintu bigiye kuba mu buzima bwawe,
haleluya, ugiye kongera kwambara uberwe, ugiye kongera kuvugwa neza, haleluya. Hari ibintu bihindutse ikibaya, hari ibintu bikuweho, haleluya. Hari umusozi uvuye imbere yawe, umusozi w'ubukene, umusozi w'amagambo, umusozi w'uburwayi. Ibyo bigiye guhinduka ikibaya kubw'imbaraga z'Imana, ibyo bigiye kuva ku buzima bwawe. Imana irabikoze, Imana irabihinduye, kuko ibihinduye ikibaya, ibikuyeho. Uyu musozi Imana ibikuriyeho. Uyu musozi wari uguhangayikishije, uyu musozi wari umaranye igihe kinini mama, Imana iwuhinduye ikibaya, ugiye kuwugenda hejuru. Oh haleluya, ugiye kuwugenda hejuru. Ibintu birakunze, ibintu biratunganye, kuko uyu musozi ukuweho, uhinduye ikibaya. Imana iwuhinduye ikibaya, ugiye kugenda hameze neza, ugiye kugenda hitegeye, ugiye kugenda haleluya, kuko uyu musozi ugukuriye. Uyu musozi wo kwangwa, Imana iwugukuriyeho. Uyu musozi wo kumugwa nabi, Imana iwugukuriyeho. Uyu musozi wo gushaka nabi, Imana iwugukuriyeho. Oh, abagutaye baragarutse, kuko uyu musozi uvuyeho. Amen. Baje kukubwira ngo utubabarire, twaraguhemukiye, utubabarire, twakugiriye nabi, kuko Imana ikuyeho uyu musozi, kuko Imana igukureho uyu musozi wari ukuremereye, wari umaranye imyaka n'imyaka. Ndabibona hari Imana iwugukuriyeho, Imana iwuhinduye ikibaya, Imana iwuhinduye ikibaya. Umura uyu musozi Imana iwugukuriyeho. Tugiye gusenga Imana. Uyu musozi, uzi ko umuntu agira umusozi ari mwiza, abantu abasore bakaza bakamutereta, ariko kuko afite umusozi imbere ye, kuko utarahinduka ikibaya, bagahita bigendera. Wa mukobwa we, uyu musozi wari uri imbere yawe, Imana iwuhindura ikibaya, utongera ugendagende. Haleluya. Bikunde urongorwe nk'abandi. Mama, uzi ko umaranye igihe kiri mu musozi imbere yawe, umugabo aza akagukubita ntacyo wamutwara, umugabo aza akakubwira nabi ntacyo wamutwara. Uyu musozi, uyu munsi uhinduka ikibaya, utangire ugende hejuru. Haleluya. Wa mugabo, uzi ko umaranye igihe kiri mu musozi, abandi bakabona akazoga kabo, atari uko utadepfaza nk'abandi, atari uko udahagurutse nk'abandi ngo ugende, ariko kuko ufite umusozi imbere yawe, nta kazi wigeze ubona. Ariko ndagutongera mu maraso ya Yesu Kristo, uyu musozi papa ukuba imbere, utambuke. Ndabizi uzafatanya nanjye gushima Imana, uvuga ngo uyu musozi w'ubukene, uyu musozi wo kutabona akazi, uyu musozi w'amagambo, Imana iwugukureho mu izina rya Yesu. Ugiye kunezerwa, ugiye kwinjira mu byawe. Haleluya. Ugiye kwinjira mu kazi Imana yavuganye nawe. Wa mukobwa we, ugiye kurongorwa nk'uko abandi bakobwa barongorwa, bakubaka ingo. Imana ihimbazwe. Ugiye kwicara mu kazi, kuko uyu musozi Imana iwugukuriyeho mu izina rya Yesu. Haleluya. Kuko icyangiro nacyo ni umusozi. Kuba abantu barakwanze, si uko hari icyo babatwaye, ahubwo ni umusozi uri imbere yawe. Imana iwugukuriyeho, Imana iwugukuriyeho. Ugiye kugenda ahameze neza, uyu musozi Imana iwukuye imbere yawe. Ugiye kunezerwa, ugiye kwishima, ugiye kubaho neza, kuko Imana hari ibyo ikoze mu buzima bwawe. Tugiye gusenga Imana. Umusozi uri imbere yawe urawuzi, umusozi uri imbere yawe urawuzi. Tugiye gushima Imana. Ariko uvuge ngo wa musozi uri imbere yawe ukuweho. Ngiye mu byanjye, ngiye mu kazi kanjye, ngiye mu mikorere yanjye, haleluya. Kuko uyu musozi wari ukuremereye, ariko uhindutse ikibaya. Vuga ngo uhindutse ikibaya, vuga ngo uhindutse ikibaya, vuga ngo Imana iwukuyeho. Haleluya. Imana iwukuyeho mu buzima bwawe. Mukuri ugiye guhagarara ushima Imana, ikadushima. Mana, mu izina rya Yesu ndagushimiye ko uyu muntu umusozi wari uri imbere ye uwukuyeho mu izina rya Yesu. Umusozi w'amagambo uwukuyeho, umusozi w'ubukene uwukuyeho, umusozi wo kudashaka
ukuyeho, umusozi wo kutarongorwa kuri uyu mukobwa ukuyeho, umusozi wari uremereye umumama ukuyeho mu izina rya Yesu. Uhimbazwe papa, himbazwa kuko uyu musozi uhinduye ikibaya. Urakoze mu izina rya Yesu Kristo ko iyi misozi yari imbere yacu uyihinduye ikibaya, tugiye kugenda ahameze neza. Urakoze mu izina rya Yesu Kristo. Amen, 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 amen.